Je demande la crise coude. Imana yambwiye ngo ufite ibibazo. Njye nzi umupasiteri wagufasha icyo kibazo kigakemuka kabisa. Sure se? Cyane rwose. Umupasiteri? Ya. Wasenga biriya bintu bikavaho? Turashize none. Ubu ndabwiriwe kwe, inzara iranyicira hano. Wallahi inzara iranyicira aha ngaha. Narapurayinze akazi, naragashatse, igifundi cyarabuze. Wallahi ndapfuye mane. Nteka imitwe se, abantu ntibatanga ku mafaranga, abantu babaye ingona. Ubukene buragahambira. Ndapfuye, ndapfuye, izina ry'Imana. Mani wafunguka amafaranga y'umutekano, abantu baraye noneho ntabwo bahembwa se? Ibintu byakubisize ni uko ubisanga, nta kintu usanga cyahungabanya. How did I find myself in this situation? Amezi 3 yose utayatanga, fungura rero yane, kuko nakubonye winjiramo kandi nta hantu waba wagiye, ndabizi neza urahari. Ubanza gufungura kandi ariko mu mwanya ko ari kandi. Apostle, we hear of this. Ku Mana yanjye, ndapfuye, ndapfuye we, bare yanjye. Amafaranga ndayakure he? Ndayakure. Randirudi, izina ry'Imana, Randirudi. We ntabwo nakwitaba. Turashize none. Ntabwo byakunda, ntabwo byakunda, ngomba guhiga n'amafaranga. A few moments later. Mr. gusa cya kibazo cyanjye rero, cya kibazo cyanjye cyarakomeye. Ndi kwibaza uburyo nakoresha ku buryo kiriya kibazo kirangira kabisa, kuko bingeze ahantu ku buryo ntagishoboye kwihangana pe, ntabwo gishoboye kwihangana kabisa. Mbese wangu, nta 20,000 wanguza se? Ayé mi tèmi bá mi. Waye ndabikwishyura mu byumweru 2 mwana, hakujya undwanaho nanjye njya nkurwanaho bantu. Funke! Ikibazo cyakomeje kunanirana, ikibazo cyabaye ebana, cyabaye ingome kabisa, cyabaye ingome. Ubu ngubu ndi kwibaza nakoresha iyihe tekinike nakoresha, kuko urabizi nawe kuba hari ahantu rwose bimeze kuriya, bingeza ahantu kabisa ku buryo imbaraga zashizemo kabisa, Ndumva bitoroshye. I'm telling you, look at my face. Like I could have killed a lot of people. Ariko hari umupasiteri nzi wagusenga icyo kibazo kigakemuka. Sure se? Cyane rwose. Umupasiteri? Ya. Wasenga biriya bintu bikavaho? Cyane rwose, nzi umupasiteri nakurangira akagusengera akagufasha. Nubwo hari abapasiteri b'abatubuzi babaho, ariko njye nzi umupasiteri wagufasha icyo kibazo kigakemuka kabisa, uzi gusenga neza kabisa, ajya asengera abantu bagakira. Ndamuzi, namukurangira kandi yabikora neza cyane. Ahubwo nanjye nibyo nanjye kukubwira, uzi neza ko mu bantu b'abapasiteri hasigaye abatubuzi babeshya ngo barasenga, ari ibintu byo kubeshya kugira ngo barye abantu amafaranga. Igihe urabyizeye, uwo mupasiteri uramwizeye ko? Ndamwizeye rwose, yagufasha, yagufasha. Uzi ko njyewe n'300,000 nabiba akansengera pe. Apostle, we hear of this. Nitwa Pasiteri Kagame. Imana yakuntu je demande la crise coude. Turashize Imana none. yambwiye ngo ufite ibibazo, ndabiguca. Oh, dayila ilembe amasone bana, ndabigukiza, jya mu rugo igende. Imana yambwiye ngo ufite ibibazo, ndabigukiza njyewe. Ubifite aha cyangwa biri mu rugo? Ibibazo bifite mu rugo. Uko masone banaje durumande, ufite ibibazo, Imana yakuntu nakweretswe, tugende. Karibu rwose. Murakoze cyane. Ni hano rwose, ni karibu. Ni karibu rwose, pasi. Yego, murakoze cyane. Ni karibu rwose. Yesu we! Ahangaha nibera. Ahangaha nibera rwose. Urampa ku mazi yo kunywa ariko? Mbazane ku mazi yo kunywa, pasiteri. Murakoze cyane. 300,000 ngomba kubira iki? 300,000. Hari neza cyane rwose. Jesus! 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 Hey! Jesus! Urinde wowe? Jesus is Lord. Pasiteri. Mbonye umuntu udasanzwe. Hari undi muntu mubana? Ahubwo nicyo kibazo nakubwiraga, banza unywe ku mazi. Nicyo kibazo nakubwiraga. Hano mbana na shitani. Satani? Nicyo kibazo naguhamagaye rwose ngo uze umfashe rwose. Reka nkubwize ukuri, jyewe ntabwo ndi umupasiteri. Izina ry'Imana, ntabwo ndi umupasiteri. Ntabwo ndi umupasiteri. Njyewe nishakiraga amafaranga, numvise uvuga 300,000, nibyo nishakiraga. Izina ry'Imana, ntabwo ndi pasiteri. Mbega ikintu! Njye nishakiraga amafaranga gusa. Basi mpamo 5. What? Mwumvira. 5 byonyine. Ibyo bintu ni ibiki? Mbona ikibazo cyanjye rero, shitani miriye nabi. Nakubwiye ngo uze usengere, none nawe utari kumwe. Why are you running? Why are you running? Help me! Help me! Help me! Help me! Help me! If they carry me, they go where I don't know. Help me! Help me! Help me! Help me! Mbega abapasiteri b'iki gihe! Apostle, we have this. Uzancikira.